Reka ngushimire cyane uwo dukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Byamare TV. Nizere yuko mumeze neza cyane. Iyo mumeze neza rero natwe tuba tumeze neza, niyo mpamvu tuba twabaye gatanu kuri gatanu kugira ngo tukugezeho amakuru abari update, amakuru abagezweho, amakuru abari kuvugwa mu bitangazamakuru bitandukanye, amakuru abari kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga ziba zitandukanye yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Tutagutindiye rero turagusaba tuti niba utarakora subscribe, uyu ni wa mwanya mwiza wa kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe, nuyikanda ugakana no kunzogera byegeranye bizajya bikorohera kubona amakuru yacu kuri mu bambere. Twihuse cyane rero, imwe mu nkuru ziri kuvugwa cyane, imwe mu nkuru zanditswe n'ibitangazamakuru bitandukanye hano kuri uyu mugabane wa Afurika, ni umugabo w'umushinwa washakishwaga n'ubutabera bwa Malawi kubera gukoresha abana bato b'abanyafurika kugira ngo bavuge amagambo y'ivangura Gishinwa batabizi, yafatiwe muri Zambia. Uyu mugabo rero ni umwe mu bantu bari bamaze kumenyekana cyane kubera gufata amashusho arimo abana b'Abanyafurika basubiramo amagambo y'Igishinwa ariko batazi icyo ayo magambo asobanura cyangwa se asigura mu rurimi rw'Ikirundi, ubundi akayashyira ku mbuga nkoranyambaga akayacuruza. Uyu mugabo rero witwa Lucky yari amaze igihe muri Malawi, aho yafataga abana bo mu byaro bikennye akabasubirishamo amagambo ashatse mu Gishinwa, akabishyura amafaranga abantu benshi bita intica ntikize ugereranyije n'amafaranga yakuraga muri izi video yafataga aba bana. Aya mashusho rero yacuruzwaga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nko mu Bushinwa, aho nka video imwe amafaranga make yayigurishaga ari amadolari agera ku mirongo irindwi y'Abanyamerika. Amagambo yasabaga aba bana gusubiramo amenshi yabaga harimo ibitutsi kuri Afurika n'ivangura ruhu, nk'uko bigaragara muri video nyinshi yagiye akora, nk'uko bigaragara muri video nyinshi yagiye agaragaramo cyangwa se izo yagiye agurisha ku mbuga zitandukanye zikoresha Igishinwa cyane cyane mu Bushinwa. Hari nk'aho aba bana baba bari gusubiramo ibyo yabasabye bagira bati ndi igisimba kitagira ubwenge, ndi igisimba kitagira ubwenge. Arandi rero namwe mu magambo yabwiraga abana bakayasubiramo mu rurimi rw'Igishinwa ariko batazi nabo mu by'ukuri icyo bari kuvuga. Imigirire y'uwo mushinwa yashyizwe hanze n'ikinyamakuru BBC mu cyumweru gishize, bitera uburakari benshi mu Banyafurika bavuga yuko akangaka ari agasuzuguro. Lucky yafatiwe muri Zambia ku wa mbere w'iki cyumweru, icyakora ubutabera bwa Malawi bwasabye ko asubizwa muri icyo gihugu akaba ariho aburanishirizwa bitewe n'uko ibi byaha byose ashinjwa niho yabikoreye. Mu cyumweru gishize rero ambasade w'Ubushinwa muri Malawi yamaganye ibyakozwe n'uwo mushinwa, ivuga ko icyo gihugu kitajya cyihanganira ivangura ruhu na gatoya. Ambasaderi cyangwa se ambasade yijeje leta ya Malawi gukorana kugira ngo Lucky agezwe mu butabera nk'uko African News yabitangaje, ari nayo dukesha iyi nkuru. Reka nizere yuko rero mukomeje kumererwa neza, reka nizere yuko mukomeje kugubwa neza mwese badukurikirana kuri YouTube channel yacu Byamare TV. Tuba turi hano kugira ngo tukugeze inkuru ziri update, inkuru ziba zigezweho, inkuru ziba zivugwa mu bitangazamakuru bitandukanye, tukurebera no kuri social media tukakubwira tuti ibigezweho ni ibingibi, inkuru ziri kuvugwa ni izingizi, ibiri kwandikaho ni ibingibi. Niba rero ubutabashije kugera kuri izo mbuga zose twe tuzikugereraho.